Eh Jori ni agakoko. Jori azi ubwenge nta n'umuhungu wajya kumushuka. Akura iki? Jori ni agakoko ameza atyo. Aha ko mgabanyije volume kuri mise. Nta kibazo. Ubu ni hari ikindi kintu mushakaho. So byo bivuze iki niyo yagenda akakimu hari mwe bivuze ko uke ugicunza rimwe abagicimukona. Ni ukuvuga ngo Jori azi ubwenge niyo yabikora. Liliane uri utanazi nuko abakobwa bambara uri ya wanenze uko uri ya mwana w'umukobwa yambaye muri ntuzenya muri misi what umuntu utazi nuko mugenzi we yambaye uhorana amatiku n'amashyari uri ya ramubwira ibiki zero dusimbuka uwundi yego yasiya nawe afite ubukwe n'umuseke mufashe hasa afite ubukwe ahubwo batazashaka naba bagabo babirondogoreyemo ariko abakobwa Asiya nawe afite ubukwe bumeze gutyo. None nga Asiya nawe afite ubukwe. Asiya afite ubukwe. So Josiane se bakabenga muri uriya ni misi. Uriya mwana w'umukobwa yiteye umwako. Gute se kandi. None se. Umuntu yari ariya misa Josiane Sava. Bano bantu bazanye ikitwa ivangura kandi mu Rwanda nta vangura ryemewe irya ryo ryose. Basubire mu mategeko barebe yego ahubwo aba bantu bazabafunga babahora ikizaka nuko uko imana babategwe rero nushonwa bazabafunga duraho nicaye nga bakajya gukura umuntu ntago mwibuka bari abantu bari babakobwa bigeze kugira gutya bakiyerekana bakanagira gute uzi ibintu byakurikiyeho munyu Ni 10 to 10 TV Arnabi na Jajao mukamezi wakamejeje rukumbi udasimburwa kandi ubizi unabishoboye muri benshi babikora hano mu mujyi wa Kigali. Turi kuri Quiet Haven Hotel Nyarutarama niho twakiriye Jihad umusore mwiza. Abasore baba beza. Je nkeneye kubanza kumbwira iyo presentation yawe. Uyisubiriremo noneho nange unyinjizemo gute se ikaze kuri 10 to 10 TV ni Arnabi ndetse na Jajao mukamezi udasimburwa ubizi kandi ubishoboye ubikora neza muri benshi babikora hano mu mujyi wa Kigali turi kuri Quiet Haven Hotel niho twakiriye Jihad Okay. Jihad amakuru? Amakuru ni meza. Ngo ninde? Arnabi. Al. Arnabi. Alnabi. Na judge. Na judge. Munda judge cyane. Yeah. Nuko zaduhinga rero. Oya cyane basigaye haraje ubuntu buziturwa. Ntumeze gute? Nabwo abanye ibiciro biri gusohoka. Reka da. Okay, ndaza kuza kubigu forwarding. Yego. Tubona ubuziturwa. Ntumeze gute? Kamisho yavuze ngo ugira ubuntu butizurugi ubwo buntu buziturwa nubuhe buriya tuzayivugana na judge ubuntu butizurugi nakagutizurundi Jihad ikaze kuri 10 to 10 TV urakoze cyane Arnabi gute ndikumva neza ndakomeye noneho ndi ku feelinga neza cyane kubera ko of course ndi gukamerwa na caca kamezi udasimburwa ubizi kandi ubishoboye arumva ko kano mwashyizemo niko kasawa udasimburwa umwihariko yes tugwaye ikaze rero Jihad wabarabonye ibya Mr Rwanda bimaze iminsi bitrending yego narabibonye ndagira ngo tuganire hari ikibazo cyari koroje kivuga ko abaryamana bahuje ibitsina abo mu Rwanda bita batinganye batazemererwa kwitabira iryo rushanwa rya rudasumbwa cyangwa ry'umuhungu mwiza uhiga abandi niyo mpamvu nayo navuze ngo umuhungu mwiza bavuze ko ari rushanwa ry'abahungu beza bafite mu mutwe ndetse n'umuco ariko bavuga ko abahungu bazagaragaraho ko bayigamana bahuje ibitsina batazemererwa cyangwa ko bazakumirwa kiriya kintu cyo kuvuga ngo aba bantu bitewe n'uko bameze gukumirwa mu irushanwa wabyakiriye ute urakoze uretse ko nigeze no kwivuga ku rukuta rwanjye rwa Instagram yego sinzi rino rushanwa abantu bemeye ko rinaba first of all kubera Sinzi nimba barariteguye bashingiye kuri sex orientation y'abantu. Yego. Cyangwa se gender identity. Cyangwa uko bashaka ko
ko irushanwa ryabo rigenda hariya urumva ni gender ababishinzwe bagende kuri gender ntabwo bagendeye ku kuko ari umuhungu physically bagende kuri gender nyine yambye none se basinjira mu buriri bw'abantu barebe ko baryamana man bano bantu bazanye kitwa ivangura kandi mu Rwanda nta vangura ryemewe irya ryo ryose basubire mu mategeko barebe yego yes barakabije hariya barakabije bashatse kuzana ivangura none se ubundi bababaza abatinganye niki ntabwo bashobora kubisubiza ntabwo babisubiza bari kuri pano nkabe babaza ntabwo babisubiza so baravanguye nimba bemera yuko umunyarwanda bakeneye umuhungu yego ufite ID ko afite amazina y'abahungu none baraza kwinjira muri sex orientation nkande bariya bajinga ho muri feelings z'umuntu hey none se babaryamana niki nibikoko niki babanze banatubwire stati zabo mu kuryamana n'abantu hago babisubiza so rero abantu babi sinzi nimba ari ministeri y'umuco sinzi nimba ari ministeri y'umuco yabasinyiye sinzi nimba ari ibiki ntago ministeri yabyemeye ndetse n'aba na societe civile abahagarariye societe civile hano mu Rwanda bemeye kiriya kintu ko kinavugwa kigatangazwa sinzi nimba bari gukora kuri human rights yego kuko hari bararengereye cyane ntago nibaza ko bazagera kuma gapima bashobora kuvuga ngo ntago twemera irushanwa ry'abantu bazaba barabyaye yego turubirumvikana abantu babagabo kuko byo byanapimwa byo byanapimwe bakavuga bati nuwateye inda turamwamaganye ntitumushaka dukeneye abasore sibyo kuko uwateye inda tayara bayarabaye iki umugabo voilà ibyo byo bigenderaho twari kubyumva ariko man sex orientation bayinjiramo gute ahubwo baba bakurikirane neza babitondere bari abantu iboroshye none se kuba like baravuze ko bakumirwa cyangwa ko uwo byagaragaraho bamwirukana mu irushanwa kandi mu by'ukuri nabo bafite amarushanwa nyine adafite amategeko ahamye ibyo ntacyo ubibonamo ahubwo aba bantu bazabafunga babahora iki Imana baba bategura ino rushanwa bazabafunga turaho nicaye nga bakajya gukura umuntu umwe ntabwo mwibuka bariya abantu bariya b'abakobwa bigeze kugira gutya bakiyerekana bakanagira gute uzi ibintu byakurikiyeho mu nyuma wait uzabubireba ubu se bazajya none se bazabafata bazagenda bababwire ngo nimuze turyamane ngo nimukuremo ntabwo ibyo byo byumvikana rwose so jihadi hatu twinshi tutandukanye tubatugenda tuvugwa hano hanze Shanita yatwaye Miss East Africa yes ngiye kubyita ngo Miss East Africa umutwe warimo byinshi wabyakiriye ute narabyishimiye cyane narabikunze ni igikorwa cyiza donc kubona aha ko ngabanyije volume kuri Miss nakibaza ubu ni hari ikindi kintu mushakaho so narabyishimiye ni ikintu cyiza ahubwo mise mbona abantu bategura ibitara ibintu hano mu Rwanda n'abafeke nta nubwo bazi kureba abakobwa beza ni ukuri ku Imana bafite ikindi kintu bagenderaho ko cyuriya mukobwa muri Miss Rwanda atagaragayemo kandi uriya mukobwa abaye na mwiza muri East Africa hose ikigaragara rero mu Rwanda ntabwo baramenye ikintu kijyanye no gutegura my friend ntabwo icyo kintu barakimenya niyo mpamvu nge narabyishimiye kandi akomerezaho niba azaniyamamaze ku rwego rw'isi hari abavuze ko kuba Miss Jolly ari mu baterankunga cyangwa mu bategura kiriya gikorwa abyarajyana bivuga ngo ijya kurishihera ku rugo akaba yarahisemo ko habanza umunyarwanda kazi hanyuma akazakurikiraho abandi ko haba hari abaye mu kintu cy'ikimenyane kuko Miss Jolly hari mu kuboko kwe akajwi kamwe si ijwi rimwe rya Miss Jolly uba amanota ya Miss Jolly yazamura uriya mwana w'umukobwa ako mfatanya bikorwa avuze ngo habiki kuba ari umufatanya biko oya ntago icyo cyo tubakigenderaho nibareka amatiku nibareka amafitina ibaze ko ibyo bintu bari kubizana mu Rwanda ibindi bihugu bidahari batabyacuzinze sibyo ubu se amajwi yanjye yatuma abantu turi kumwe kuri pano babura gutora uwo batora yako ari igihe wabahatira none se ntabwo bibaho naguze muri taska wa mujaji witwaga Ian niba warekurikiye narabikurikiye ko yabaga ariwe kamara ariwe kamara maka
hari uyo ni taska rero na Joy nawe birashoboka ko muri Miss East Africa nawe nyina babivuga babonaga ko ari we kamara bareke kuzana amatiko ubwo kandi wasanga byazanya abandi bakobwa bagenze bari hano Kigali nibo babizanye abanyamashyari bari mu Rwanda giye baranyobye bagira amatiko bagira ubujajwa bagira ibintu byamva he namjya he bari ku mwana mukobwa yatwaye igikombe yabaye Miss wa East Africa hose arabahagarariye anabicaze uko bamugendereho banamwumve bareka amatiku ntago Joria ijwi ryiwe rya hita ritoruri ya mwana w'umukobwa that's it yego tunakomeza ubwo ngubwo turacyaye ibintu byabarushanwa y'ubwiza amisi Rwanda yenda kuba nabonye ibihembo byarongerewe bona n'ibindi byinshi bitandukanye bagiye bakora cyangwa bashyiramo imbaraga kubwa babyakiyute kuba uko imyaka igenda ihita ubona ko abakobwa bitabaye amisi Rwanda kuko bishoboka ko umukobwa mwiza ubuzima bwe bwahinduka ndetse bikanagenda neza kuri rusange ahubwo sinumvise ngo bazashyiramo nababyariye mu rugo oya babyariye mu rugo ni ku ruhande hari indi misi yawe eh hari indi rushanwa ryabo rihari oya amaru irushanwa rya Miss Rwanda agenda rishyigikira ndanaryumva ndanaryemera kugira ngo bagire ariko imyenda bayizamure babambike neza bareke kubambika bira bintu by'ibicupuri icyo ni kimwe ibicupuri ndi kuvuga n'ibya bindi bagenda bagatoragura mu mabutike acuruza cyangwa ibigira gute bagendere ku myenda yacu yo mu Rwanda bagendere kuri Made in Rwanda bareke bira bikanzu bimeze nka kamasate hacyanka bya bikanze bimeze nka bimwe bya papa rankunda babikuraho nta gihinde baba bagiye gukina noneho nibarangiza babikore ku rwego buri professionnel bareke kubizanamo uburyarya gute se buba burimo man Rwanda special backup hari icyo bashinja nje narabibonye rwose ibu ya Miss Rwanda hari icyo bashinja ja ndabibashinja rwose hari ibyo bakora ukabona ntago birakabisha ukabona birakabisha hari utuntu bikoramo ukabona bintu ibintu bikabije ukabona bagendeye ku maranga mutima yabo bazane abajaji none ahubwo ubu ngubu mu Rwanda hajya habamo umujaji byiburumwe baragenda bakaza n'abakecu abakecu bazikureba umukobwa mwiza bazana mu byende byabo bazana bimwe byakera ngo ntago abakecu bazikureba umukobwa mwiza kuko bano abakecu babazana barareba ngo mama shenge we ngo bose nibeza noneho niyo baje baravuga ngo twabuze uwo duhitamo ngo bose nibeza none se kubera iki muvuga ngo bose nibeza iryo rushanwa bihita rihagarara ni ukuvuga ngo abahanga nyine baba bahanganye haba harimo umwiza mu mutwe n'umwiza ku isura tujye tubwizanya ukuri sibyo uri macho kano kandi aruvuze ego bakure bira bintu byabo hariya bajye baza ba specific bareke gucuma ku Rwanda ngo twarebye ngo tubona oya twebwe njye ndi mu bantu babikurikirana hari igihe bazana ibikecuru mba mbona ntazina nasobanukiwe neza ukabona abakecuru ntibazi no kwambara ubwabo ukabona bakuteruriye ibintu man bazane abantu bazi kureba umukobwa mwiza bazi kureba umukobwa uzi kugenda neza uzi gutambuka neza uzi kwambara neza ikindi ufite mu mutwe ruse umuntu uzi yakutangira no kuvuga igisekuruza kiwe kikamunanira yajya no gutangira kuvuga kadidimanga ngo uvuze ngo iki bafite ubwoba bitinya barabajyana hehe bazana abakobwa bacanye kujisho babandi bazagera muri Amerika bakamera gutya bagahangana n'abazungu koko jiha bareke kuteragura indaya akobwa akobwa bashize iso n'ugoraga n'ugushaka nyine n'uturukene abakobwa rega bafite ubwenge n'iso dukene babakobwa batazi ibyo bari byo wumva ngo baba mu bipango gutese bazana abana babakobwa bazuye umugi bafite ubwenge bareke kujya gutoragura utwana ngo abantu batazi no guhagarara imbere y'abantu barazana abakobwa bataramenye no batazi no kuvuga speech yego bazamenya gute ikindi bagendere no kumazina amazina rakota my friend yego bazana izina umuzungu azabasha guhamagara neza naho nyiranzamurerere cy'Imana yamumpereye Marie Macleay Jeanne d'Arc biki n'ibiki byo ngibyo barabijyana hehe muri Miss Rwanda bazane n'utuzina tumeze gutya kuko buri umukobwa mwiza bafite n'izina ryiza yego cyane uti bafite mu mutwe hari abakobwa bagiye baba banyaminga b'u Rwanda awe nuka ndagenda bavuga Jory nduva kaminuza byaranze Liliane nawe nuko nguko Liliane uri utanazi nuko abakobwa bambara uri ya wanenze uko uri ya mwana w'umukobwa yambaye muri ntuzenya muri misi what umuntu utazi nuko mugenzi we yambaye uhorana amatiku n'amashyari uri ya ramubwira ibiki zero dusimbuka wundi yego Megane nawe ndumva kaminuza nawe biraho ngaho nibe na Megane buri yawe azi no kwambara ikanzi kamwe yego twanabonye anyway sugira ngo abamisi bacu ubundi kaminuza bigeze bazisoza dukoze urutonde byaba birebire iki kintu cyo kuba dutora abanyaminga
rwose nka Jori umubonye avuga ko Jori afite nka doctor umubonye ariko rwose mu ishuri hari yabyaranze oya ariko rero man hari abakobwa hano mu Rwanda biyamiza hari n'ubudafite niyo secondaire kandi azubwenge hari n'ubutararangije niyo kaminuza kandi afite ubwenge mu mutwe ucyaye uwo niwe tunakeneye rwose kutuzanira bari ariko se amahirwe babahaye kwiga bayabyaza umusaruro bakwiga gute babahereza amafaranga n'imodoka birirwa boza akarenge bazenguruka mu mujyi wa Kigali nta mwanya bafite wo kwiga none se ubwo ngubwo si byabindi bizaba ubwenge bw'umukobwa w'umugezi nako ubwiza bw'umukobwa w'umugezi bwami ubwenge bakagenda yazahamara uko nicyo kikwere nuko nyine Jori we azi kwidefanda n'umukobwa muhanga buriya ndamutinya uriya mukobwa we na ntuzenyana n'uriya ngo ni orore n'abahanga batandukanye n'uriya ngo ni Liliane utanazi ko abantu bambara utanazi gushyigikirana bamenya abakobwa bari kujya gutora banabanze banabaganirize mbere yuko bakomeza bazenguruka erega ntago tukeneye abakobwa bazi gutambuka neza mu mwenda dukeneye abakobwa byibura bafite ubwenge mu mutwe bazi no gusubiza abantu bashobora no kugenda bagakora proje runaka bakinjiza amafaranga mu Rwanda bashobora no kugenda bagapresenta proje yabo bakinjiza n'amafaranga nabo bakarya none se giha kuba nyine kwiga bibananira kubera ko ari beza byo ubona nakamaro byabagirira he's wize ubuse umuntu ari kwiga abize bize za seraye ubuse urabajyana hehe abize bize za seraye ubuse urashaka kumbwira ngo kwiga wibajyana mu byo kwiga bafite ariko se wowe urashaka kumbwira bamuhaye amafaranga bamuhaye n'imodoka aziga ryari ategereje iki umugabo ziga muri weekend abagabo se bo barabafite barabafite ntibababuri itonde Josiane baramubenze Josiane se bakarabenga muri uriya ni misi Orore urabizi uko byagenze Orore byaranze byaranze ariko ariko yaragerageje nawe kavuyo biranga ariko ariko ndiyo ngiye akora ubukwe Jori nako tuzahagaze Jori nagakoko Jori azubwenge nta n'umuhungu wajya kumushuka akura ki Jori nagakoko ameza atyo none se ababonye iriya foto ya Diamond Platinum bakavuga ibi ibyo bivuze iki niyo yagenda akakimuha rimwe bivuze ko uke ugicunze rimwe abagiciye umukono ni ukuvuga ngo Jori azi ubwenge niyo yabikora nabwo ni platform rega Diamond ni deal we wakwinjira muri wasafu utapfunye bizuri ntibibaho ntazaze ngo atwibeshyere ibyo simbizi sinari mpari ariko se ubwo Diamond yakwa kukamwima ariko ako kantu ubundi uvuze ubundi iriya modoka nabonye imodoka batanze muri Miss East Africa ifite agaciro ka miliyoni 44 z'amanyarwanda yatanzwe na ntunze nyine bahembye bahembye Shanita ngaho urambwira ko Shanita afite umwanya wo kujya gushaka umugabo muri iyi minsi ubagiye kubanza rye amafaranga yiwe ubundi umugabo azaza kumutereta abagende iyo modoka ayizengurukemo ayizengurukemo yumva ko abaye yumva azajya nahembwa buri mwaka buri kwezi yego none se giha kuba aba bamisi bacu yumva ibintu by'inkundo n'urushako rimwe na rimwe bitabahira si byabivuze ko hari utugeso tubi bafite dutuma bitagenda neza nta tugeso tubi bafite ahubwo n'imbwa z'abanyarwanda bashaka abagore nabo ntago babiteguye neza udufaranga turabongoza bakazana abakobwa babandi uri kumva ikindi urugo ni kampani urugo ni kampani yini y'igihe kigeze barasohoka bakagenda erega urugo ni kampani man inyungu uwutareka n'umwana wabyaye hari ku rugo rurarutukagenda iyo byanze biranga nimba bagenda mu buriri bikanga nimba bagenda ibyo babiyemeje bikanga abari abakobwa si babo ntibarya icyo bashaka nimba batari kukibona of course bari igendera none se giha tukira aho ngaho Josiane umwaka ushize wa 2020 urihangana uri bwihangane pe uri bwihangane 2020 bamwambitse impeta bazamwambika ninde uriya mwana w'umukobwa yiteye umwako gute se kandi none se umuntu yari ari ya Miss Josiane Safa ubu saragira ngo nabakobwa n'abahungu ba mu Rwanda ntibazi kureba abakobwa beza Jihad wari kumbwira ukuntu ngo uriya mwana w'umukobwa yiteye umwako utabasore b'i Kigali bazi kureba umukobwa mwiza wenda ni kuri we ariko n'abandi byaranze nka Jori abantu baramutinya ubona wowe bamutinyira iki cyangwa abantu batamutinyuka kubera iyo mpamvu ki buriya Jori wasanga nyine erega n'ababwiraga ko kazi ubwenge Jori ni umunyabwenge bya hatari ntabwo rero nta muntu wapfa kumushuka ikigaragara nta wamushuka yamushuka ahereye kuki ushaka kwera kuri 50 miliyo cyangwa ijana Jori ari mu bakobwa bazi icyo bashaka ubona ko ari muri komite
itegura iri muri Miss East Africa burindira azagera no muri no muri komite ya Miss ya Miss World uzabibona icyo ashaka buri ntago arakigeraho cyangwa se buriya oyako kanu kavuge oyako igasubize yo kavuge rwose aracyashaka kurya ubusore bwe eh babe bamureze namwanya afite wo guheka abana Jiha, hamaze iminsi cyane cyane muri uyu mwaka twumvisha imvugo za Nagikwe zazanywe nabitwa na Rocky na Genge na Junior Giti mu minsi yashize hari umuntu wavuze ati rwose ubu bukwe bw'anniversaire urubyiruko utarashaka urabona tugana hehe k'abantu babirimo bari kubivuga ngo anniversaire abandi bati ngo Nagikwe na myaka ijana ubu tuzabona famiye mu myaka 10 iri imbere cyangwa byararangiye ya tuzazibona ntago abantu babana bose ariko bavakora ubukwe yego ikindi ubukwe ntagiye butaba mu buri weekend ubukwe buraba nimba bo batabukora ubukwe buzaba mu Rwanda nimba bo bandi babukora bakabwita anniversaire bafite imikino yabo bibereyemo bareke kwangiza statut dufite y'ubukwe ubukwe nubundi buzakomeza buba kuri bo no kubwanje nabivuga ngo ntagikwe ariko kuba bishoboye kubukora babukore ubuse jajumusi yabukoze bazavuza induru jajumusi ako kantu bushyizemo ngo jajumusi yabukoze ndamukunda cyane nyamara zanguri buzisiga Jiha tugana ku musozo tugana ku tumwe n'utundi ubona muri iyi minsi abanyarwanda kazi yabavuze ngo ni beza iri jambo ritaboshye cyangwa ridatuma hari imyitwarire bagaragaza cyangwa bagira ibangiriza ubuzima cyangwa ituma ubuzima bwabo bugenda neza ni kwa kundi bahora bavuga ngo bukumi buroshya ubukumi bugira bute buroshya no kuvuga ngo rero bwa bukumi bwoshya batangira kubabwira bakira abana bagatangira kwambara ubusa bagatangira kwishungereza no kujya kwiyongoza turumvikana ukabubona bari gufunga abana b'abahungu nibo bajya kwisheta hari umuntu basanga mu gipangu ngo bajye kumukora bajye kumurongora bo bajya kwirongoza kobera ko bumvise ko bababwiye ngo ni beza bareke kubica mu mitwe umukobwa yari mwiza byiyumva mara nabibona iyo mugiye kubihuhura murabivuga bigatuma bajya kwigira karakajya he bigatuma batangira kujya mu burayi bakiri impinja ngayo ngo jewe murana kuri social media ndabize ni maraya babimeze bite barahatwika se baranambara baragenda bagahimba utuzina bagashyiraho amafoto aba bakobwa bari mu muri iyi minsi baracamutse baracangamutse wagira ngo umva reka mbare cyahatagira uza kunshingaho ariko niko bameze ese Jiha hari ibintu fofo dance yaga yakweraga mu Rwanda ninje wari manager we n'undi manager we wibivuga fofo dance yarari mu kazi bimeze bite period ubari gukorera kazi na Euro muri Tanzania none za kuki yavuye mu Rwanda bakiriya babaye bakaba ariko se abanyarwanda bafite iki abanyarwanda bafite iki koko abasuro mu Rwanda bafite iki ngiye ndashaka kunyibwirire barashonje nibareke bashobora se fofo ari muri Tanzania nibamureke Yenda shaka kunyibwirira. Najyaga mbona kuri IG yawe nge ndagufollowinga. Uti kugira ngo uze gukurikirana ino live no kwishyura bitanu. Eh. Twagiraga nyine kubyina nyine kubyinira abakiriya. Ibyo simbi njyama kubera ko ntabwo tukibikora ariko kariya nakazi. Nakazi none se ntibishyuraga. Barishyuraga rwose ugasanga turi kwinjiza amafaranga. Ntabwo rero umuntu wo mu Rwanda yishyura rimwe kabiri gatatu. Bararuha, barakenye. None zutubwije ukuri buri kuri fofo dance amanagingaga iki n'umutwe n'umubiri wose n'amaso namanagingaga fofo dance period kandi ubu ndacyari manager wiwe hano ndacyari manager we okay reka twikomere amasho turayategura nka manager hari undi mwana wagira inama yo kuyagusanga ukamubyaza umusaruro nibaza bazazi Gisibyo ngibyo birandeba ntabwo bindeba barabakuze ntibazavuge ngo ni impinja nubwo bavuga ngo abana ngo babafata ku ngufu umwana bafata ku ngufu nuwe n'uburyamye mu buriri cyangwa uri muri beriso n'ibiki byose izi nkumi zishinze amabere zifite uburaya se bazifata ku ngufu baba bashaka kwirongoza nabo kebyo ngibyo ariko biriya nta nubwo baba ari uburaya nuko byina biraho ngaho nkuko wajya muri club ukabona umuntu uri kubyina nta makaraba gihari twakoreraga mu rugo tukamasura nuko byina bisanzwe
kokano rwose bishyizemo ko kwisana niko keza ati atagira ngo n'ugucunuka ucuruza umuntu cyangwa se ngo kujya kurongorana uja nta kurongorana byabagaho ahubwo baragendaga bakabyina bakama tukabyina hakabaho kumaso n'ase ntiwajyaga mu kimasuro rero kewe na fofa dasa twakikugezagaho utavunitse ni private dance ya covid na covid covid yaraje twagombaga guhindurira abakiriye ibyo bashaka batari buje mu tubari ngo babone mu maso jiha hari inkundura uyu mwaka yigeze kwaduka y'umuntu afataga abo twitanga batinganyi ngagiye kubahindura ngira ngo wezo nkuru wagiye uzibona yego iriya nkundura uko yaje kurangira ngamahindura niyo mabi kiri nari narabibabwiye no mu bintu navuzeho cyane mu bitangazamakuru ubuse hari umuntu we wamuhindura ngo ahinduke umugabo ibibaho nuko rero imana niyirema bajye bareka kuvuguruza imana irema abantu imana niyirema nta muntu uhindura undi nemera ko habaho changement de comportement ariko ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina nuko abantu barongorana mu buriri mana abanyarwanda babiveho bamenye ibyabo biriya se byagombaga guhagarara kuko nta garanti byabaga bifite abarokore bo muri iyi minsi nabateka mitwe ubonaga ko hari abazaga bagasenga bagatitira ngo imana iravuze itavuze ivugiye hehe ivugiye mu mugore w'amatiko byari biriya byahise gema yahise iba dani buri muntu afite uburenganzira bwe bwo guhindura akajya gusengera aho ashaka nuko yiyumva ariko ntabwo umuntu afite uburenganzira bwo gufata abantu ngo abashyushye mu mitwe giha hari abantu batatu mwabanye mu bintu bya sinema nabonye usa nkaho wabihagaritse ubundi kuko wabihagaritse sinema yo mu rwanda irimo abajura benshi irimo n'abibone benshi irimo n'abanyamashyari benshi irimo n'abanyamatiko benshi njyewe narabihagaritse nkora ku giti cyanjye nshaka kukubaza nana afite ubukwe biju afite ubukwe asiya mwarabanye ntagikwe asiya afite ubukwe nuko mutabizi umushinga ukaba afite n'umukobwa mwiza uzi icyo ashaka muri uyu mugi nawe afite ubukwe nuko atarabivuga neza se yagiye kurongorwa nawe abandi se ntimwabibonyeje ubundi babitangaje nawe agiye kurongorwa nyine tumenere kwibanga nimba wowe ubizi yasiya nawe afite ubukwe mureke mufashe hasi afite ubukwe ahubwo batazashaka n'aba bagabo babirondogoreyemo ariko abakobwa bari gushaka kandi ntabwo bari gushaka abantu b'i Kigali ni aba diaspora bashobora kubakura hano bakabajyana ahandi erega mujye munareba n'umuntu ushobora kugufasha ikintu ukamenya n'ukuntu uzamenya ubuzima bw'abana bawe uraza kuzana amaringaringa azaha i Kigali ziraguha iki none se asiya nawe aragiye i Burayi cyane bijuwe ko nabonye biju aragiye ejo bundi aragiye arashyushye afite ubukwe bamushingukeho nawe yaragiye amaze gushyikayo na bisharashe agende none mu bubiligi ntabwo nkibabwiye ariko aragiye nawe asiya nawe afite ubukwe bumeze gutya uzi ko ikibazo yagiye kubaza kize cyicurika yagiye kubaza ngo asiya arazira iki none nga asiya nawe afite ubukwe asiya afite ubukwe biriya bintu byakiriye ute akuba muri sinema yacu bafata abantu bakabitanga indaya bitewe n'ibyo bakina kugira ngo ubonye ko ngabije kubatanya gukina filime ewa ikintu cyo mu mashuka kigaruka kenshi abantu bati biju ari uburaya ni ubusambanyi wowe uri maraya byararangiye hajya n'ikibazo kimuho abantu bakagira ngo ahaye n'ibyo muri filime byamukurikiranye wowe wabyakira ute kuba abakobwa nyuma y'amazina mabi bahabwa kubera sinema bakina bari kubona abagabo beza bishimiye kandi banabakira uko bari bari abakobwa bari mu kazi baba bari gukora akazi filimi ni akazi ikindi cyo bavuga uburaya ni iki hari igihe igitsina kidakora abo babivuga babo ntabwo bashyukwa none se wita umuntu indaya ari uko wamuguze cyangwa ubona yuko atega mwahuriye kuri hotspot runaka cyangwa iseta biju bamushinga kuko nta nubwo biju ari indaya ngewe twarakoranye ariko si indaya kandi iyo yaba ari indaya ntiyajya kubikora ngo ampamagare naho asiya nawe nabonye filime z'abavuga bati ushaka gukunda uburaya nawe babimugerekaho ni akazi bajye babareka bareke bano bakobwa bacu birwaneho bikorera akazi n'ubwo buraya niyo babukora baba bari mu kazi that's it uzagaruka muri sinema ryari bimeze gute cyangwa kuri cano yawe biba biri gucaho
zanje rero ngiri zanje nyinshi sinema nubundi nyirimo kuko nandika film ndanaziyobora ariko simpirimo cyane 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 nk'abantu bagira amashyari n'amatiko bo mu Rwanda kuko sinema yo mu Rwanda irimo ubujura bwije twe twatangiye gukora filimi wangu tubicuruza ku masede hariya mu mujyi baduha amahoro rero iyi turabizi harimo ubujura bwinshi n'abanyamitwe benshi hari na za ministeri ziza runaka ugasanga abantu bose bese baba aba filmmaker désolé Jihad tugiye kujya muri 2022 uyiteguye ute urayishakamo iki abakunzi bawe niki ubifuriza muri 2022 nyiteguye neza nk'abandi banyarwanda bose imana ni hatugeza tuzashima abakunzi banje ndabashishikariza kugira urukundo n'ubumwe bakareka amashyari n'amatiko bakabana neza mu mahoro bakabaho nk'abazatejo kuko isi si yacu ikindi ndabakunda cyane nkuko nanje bankunda eh nayo uko nyiteguye cyo bimeze gutyo uzabibona mu mezi ari kuza nahe nizabiri mu rugo ngo tuzahagere ihene ihene si zijya zibura zibagwa buri munsi jaja no kumubikira ukibwira ni kagahene n'ukugura Jihad turagushimiye ku mwanya wawe waduhaye ndetse n'ibitekerezo bya watanze urumwe mu bantu tajya bari fara cyangwa ngo bace ku ruhande iba bitagenda neza yego wenda ni bagiye kukubaza ibya Miss Rwanda ikanzu yari yambaye muri Miss Rwanda iri akanzu yari yambaye ni nziza abantu bayivuze ni bya bikecuru bitazi kwambara n'abantu batazi kwambara n'abantu bumva yuko bakwambara ibyo bagiye kwambara none se yaragiye gutega ibitambaro aho bashyigikiye n'umwenda w'umunyarwanda bajya kuwusenya yari yambaye neza ikindi yagiye muri Miss World kubera ubwenge ntibakurikije iki imyenda yambara bafunga iminwa yabo rero reka dusoze kuri aka kantu fata ku mavuta nyuma ya za miliyoni zose nakivuze ntabwo wagira utakambwiye rwose unyemerere rwose ugira ikintu ubitangazaho nyuma ya album ya Fatoloji yumva yaguzwe n'abantu bagera kuri 4 ntitubone ko bayiguze indirimbo ye na Karufani yashyize yasohotse hari icyizere biguha ko fata ku mavuta noneho album agiye kwishyira hanze cyangwa byaranze my friend fata ku mavuta ni inshuti yanjye sibyo ni umuntu twakoranye nubwo tutakoranye igihe kinini fata ku mavuta azi gushaka amafaranga icyo ni kimwe bareke fata ku mavuta nawe areka kwiha abantu nabo bamureke yikorera akazi ke thank you turagushimiye cyane ubwo twize ko fata ku mavuta ubusumwa bwa mugezeho ndetse nabo kugenda bose ubutumwa bwa mugezeho Jihad twifurije umwaka mushya muhire wa 2022 ndetse na Christmas yo mu mwaka utaha nayo turi kwifurije shasinzi ko nzahageze oya uzahageze eh uzahageze n'urupfu ruri hanza oya uzahageze ah seka tuzashima imana nituhageze ugahora gushaka hiki abandi rubatwari bashaka hiki ndabeza nibarama none se agende mwiza ubwo rero ibere mubi uzarame reka nibere mubi nzarame turagushimiye cyane Imana guha umugisha mwakoze namwe twa turi 10 to 10 TV 10 to 10 TV mwakoze cyane twa turi kuri Quiet Haven Hotel Nyarutarama jaja ku mashusho meza Jihad mwamubonye yari yambaye neza ibintu byose bimeze fresh sana ubwo ngubwo turi kumwe muri 2022 Imana ibarinde ibaho umugisha muhahe muronge turabakunda tubifuriza ibyiza ni muhabwe umugisha